Indege baby, nanjye nzurira indege, nawe uzurira indege, nanjye. Turi mu biganiro nonaha ubu ngubu ushobora kwikoza ibicu, sibyo? None ahangaha umurabyo ugahita ukubita, nkahita ntwika ako kanya, nkahita ntwika, nta nubwo ari ibintu byo gukina. We, Pampe, ndakwemera ji, ndakwemera, niyo mpamvu nkwemereye. Buriya reka nkwereke, nimba ari ikintu kinsetsa mu buzima, uri uwa mbere. Niyo mpamvu nkwemereye kukujyana mu birunga. Ese ngenganye? Oya, tuzatujya, ariko nta noke umva, ariko ji ntukirakaze, tuzaba tugiye kuzisura. Se maye n'ubundi ko muvukana ingagi nyine. Umva sha, umva, njye nzakujyana mu birunga, urumva? None wowe hajya witwa nde? Si hajya ni Montana, wowe nawe bazahita bakuhatiza cyizere. Ujya hapa bro. Ujya hapa. Yego mwigisha. Abazi mwebwe murabumara ndagaza, twebwe urabona turi bangunda. Atagihera Chelsea mwana na Ese ibyo birakaza warundura? Abana bo mu bakiri bareba. Irya ngahe hajya ko wambwiye ngo yarakunaniye? Nta kibazo, irire mwana, irire, ndishyura. Mwese mwana, utwo tubenya nangahe? Nyine rimwe n'isambari. Ni isambari, reka mpfe gukoramo kamwe, nta n'ifork ufite. Ntareba ariko mwana. Mwese je ndaguha. Atari mwana. Ngakira mwana. No. Ngo muhe, ntabwo mwaguha. Ntabwo. Ariko mwana. Yego mwigisha. Urabizi. Uretse nkwereke. Kadupingire kararyoshye. Urayizi? Utuntu mbanza nyuma. Oya, uretse dupingire kararyoshye. Urayizi? Mm. Kadupingire kararyoshye. Utuntu nyine mbanza ndimare. Hmm? Utuntu mbanza nyuma. Mwese mwana, nyine kadupingire kararyoshye we ntari. Nyine utonde imbere mbanza nyuma. No. Ninde uri butugire se? Ni umujyi. Jama dufashe wanjye. Dutanure, dutanure. Umva mwana, ugiye kunjyana n'uno mujyama. Mwana, kora ibyo tukubwiye. Uno mujyama uramuzi? Nyine kora ibyo tukubwiye. Ararira kurusha inuro mu rutoki. Yishyura mwana. Ajya nkwishyura. Ishyura nigendere. Dupingire kararyoshye se. Twayitinze nta wonza gukosora. Dore mwaje mwese, mwaje ngo mwice icyaka kandi ndi mu Mama, ese mani hano umucuruzi uturindazi se? Urahari rwose. Eh, kayo nzatwita utubenye. Ese wampaye akarindazi k'100? Kamwe? Iribwa ryonyine. Kanze ndiguhe. Ni fork yawe se? No. Nagurira hasi. Oya, ntabwo nkunda kuririra ahantu, akira agafoke kawe. Byango na muraho. Ikibazo ndahari, nanjye ndakwishyura amaye. Ndabazi. Nta butunzi. Ese ni mu bangahe? Akira usigeje. Oh, nta gitaha, nta butunzi, oh, nta gitaha. Karindazi bampfunyikiye muri aka kantu sindagahera hehera. Burya bakunda ibyo ufite. Aya mandazi yaramunzwe. Bazabikurya baguhemukire, nta bumuntu bagira namba, ariko burya kera bamwe kubana. Uriya ni wa mujama. Ndamubonye. Ndaje mukore ubushize ukuntu yambeye. Gasa twapingiye kararyoshye. Kanze nkwereke. Ndaje mpite mutungura byataye. Ngiye kukarya nitonze neza, nitonze mu mutuzo wanjye kabisa. Kararyoshye rwose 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 rwose, nta kamwe dusa utanasaba, ntanaguha nta kintu na kimwe rwose, nkarya njyenyine. Ese bro. Mereza. Mereza. Twapingiye se? Bro. Bro, wamfashije. Ansemereza mwana. Bro, wamfashije. Cyamereza. At this moment, he knew. Ako bro, ugiye kurirya wenyine? No. Indazane napangiye. Nta kibazo. Nanjye nzakwishyura. Ariko ubundi wambona umuntu w'umugabo ndizwa n'irindazi ry'ijana, ariko nzakwishyura. Ayuda, ayuda. Ooh, ayuda, ayuda. Ooh. Sister, ndagarutse. Eh bro, uragarutse, isura rimaze aka kanya. Njyewe ntarega ndarya. Ariko ubanza ukunda akubona amandazi. angana gutya ukagira Ariko noneho ngo ngiye kubona amafaranga Reba we, kabisa. do. Eh. Iryo ni irindazi gusa. Iri baryita ibaba. Ese Imana ushaka angahe? Nakoze ibaba nkora n'ibondo, urumva? Urashaka angahe? Noneho ndashakayo abiri. Eh, abiri we. Eh. Desa. Umva, eh, abiri. Desa mu ntuza mu gifaransa bakabivuga 200 in English we, petit frere. No. Mu ayo mandazi abiri n'ubundi nabikaze maye sha n'ubundi akira mutwe turindazi tubiri, genda utume mu ntoki kabisa. Akira. Yego kiriya uzagaruke. Nzagaruka kabisa, nzagaruka. Mushije kara kajyama karankoze kandira amandazi kandi yena kirindazi rimwe. Kose nta na kamwe dusa utanasaba, ntanaguha nta kintu na kimwe, kose nkarya njyenyine. Ese bro? Mereza, mereza, twapingiye. Bro, wamfashije. Ansemereza mwana. Bro, wamfashije. Cyamereza wana. Ubu ngubu ngiye kujya kuyarira mu rugo kabisa ihuye. Nta muntu wandaruye, ninjye wananiranye, nari naniwe, nari naribagiwe, ninjye. Noneho ndaturya njyenyine nishimye, ngiye kuturira mu rugo noneho. Aye na mama nawe hari niwe umwosoma nazanye noneho tubiri tumwe na denjiga se ndaherahera akangaka ni gatoya, akangaka kangana n'igi ariko ntabikaze kanugurane ariko nsigaranye buto mu ntoki. Kararyoshye kose tutagasangira, nta na kimwe, nta kintu na kimwe ukora, nta na kimwe, twose tubaga nk'amazi njyenyine. Ako bro, nshaka iki? Baga nk'amazi mwana, twarapingiye ibyibuke. Nyine bro, uranshaka Byibuke wana. Ako bro, ndijije kabiri. Sawa, nta kibazo, sawa, nta nyine ntacyo bitwaye. Sawa. Ii, nta kibazo, nanjye nzakwereka sha. Mva revenge si ubundi uranzi babyita revenge mu gifaransa sha, nzabikwereka, nta kibazo. Atwara katari amagara yajyana mu isoko, noneho ngenda narambiwe ibi bintu, ariko ntabwo napingura nawe rwose, ko mpinguye nawe namuhombye turuwasa sha. Mana yanjye. Amarira y'umugabo atembagwa mu nda, kuki utumva? Sinahindutse mu mugayo wiciriye mu nda nukwikunda, wandebye nabi, umfata nabi, nari sekibi, sindi mubi. Wandebye nabi, umfata nabi, nari sekibi, sindi mubi. Yeah. Sindi mubi. Yeah. Sindi mubi. Bucya bwitwa ejo ndabizi, have winega iminsi iby'isi ab'isi wasiwe. Ahangaha ninamufata ndaba ndi fege cyane rwose, uburyo nikubise hasi ndi kucyurira, aha ninamufata ndaba ndi feke cyane. Ngo reka nicare neza, urabibona ibyo kamugogera nk'uko ino bigogera agakoko mu rutoki. Ah, anti mutwaze se? Mwanza narushye. Nangahe? Humura, ntabwo ari menshi, ni 200 yonyine. Iwanyu ndahazi rwose, tugende nta kibazo. Magana abiri ndayafite. Tugende nta Tugende kibazo. ariko Urananyishyura. ndakwishyura. Urananyishyura ngezeyo. Danger Zone Music. Ubwo mu kwa mbere njya kwa nyogokuru, nibwo nabonye aho yapfurika kugafata n'umwanya muto, yeah. Biruta guhobagira kubusa. Yo, bro. Perezida se mwana? Welcome, welcome, my friend. Amandazi ni angahe mwana? Ya mandazi ni 100 gusa, bro. Ese ko nshonje man? Ah. Amandazi wayarya ushonje mwa? Cyane. Ariko mperuka mugira voka sizirimo. Ya fresh. We sister. Sister. Zana utuvoka aho ngaho. No. Tuvoka, zana utuvoka, no mu gihe arashaka utuvoka tu. Bro. Hakira. Akira man. Asa bro. Sawa. Yakira bro. Aya mandazi ubushize uriya mujama, umujama ndabizi atuye muri uno mudugudu, ndayarira mu wundi mudugudu, nta kintu yaza ambwira kugira ngo mwihishe byataye. Ewana, ndabisanga aho ntiyahagera. Turagushimiye kubw'ibi bitunguru byose baduhaye, amina rwose data mwiza. Sinera kukira. Oya, kamere kuri iyi ndazi mwana, niryo rimeze, niryo qualité tu. Kararyoshye, kararyoshye yo udakozeho na gato, kararyoshye kose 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 udakakozeho. Ejo bundi wandiye amandazi ugira ngo noneho ngiye nkurira amandazi na voka, ndahera ese aho? No. Ntabwo dupingure, umva, ntabwo. Ariko mwana, twanapinguye, twanapinguye, ntanabiretse noneho. Sha. Twapinguye, twapinguye.